niko bimeze nzoga nase ubundi pili munsi ko ari ibiryo eh urumva je ni nka gakoma kababyeyi eh cyane rwose amugani rero umuntu ava mu biryo ukuntu ngana iyo ndufite kuko wa mugani nazuka na nzovu yajyamo ariko byihorera ibintu nzovu arimo gukora ntago kubireba ngwino ariya nzovu ufite inga 50 yen 50 yarabona batazi igifaransa nyamuneka tubwiye 50 53 ufite imyaka 40 nashaje ni bose muranga na se mungana gutya bone batoya ariko nafite imyaka 35 nzabu ntakina kumara imboga siko gutsinda eh ako kumara ubugari niko gutsinda sengiye gupfa gerageza mvuye mu kibuga sutsinzwe arakoze sengiye meri danje uyumvisha ute nibwo bwa mbere ndi ubugari bunini andi njye ubugari nakoragamo rimwe kabiri gatatu nkahita ndekira nina nkatwe dufite imyaka iri muri 50 kuri ubugari byaratunani fisi nagerageza ubwo nabumara arabatsinze Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Iyo nitegereje neza nkareba amazi na innocent Necyereza urugendo rurerure mwagenze Kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much Come to me Je t'aime trop Nalingo mingwana Manzi na innocent Nukuri ndabashimi Mwahise moneza Nukuri murabibanye Manzi na innocent Songa mbere turabashyigikiye Yes, kanizere ko umeze neza cyangwa dukurikirana umunsi ku munsi, nizere ko wakoze subscribe, like, share na comment kuri Manzi na Innocent. Nizere ko umeze neza cyane nyamuneka udakora subscribe niko kam ni gite tepa songa cyatangutse akanzu babere, bishambire byabuze mvuta y'abademo cyangwa se gahanga kananiye abagugurnye. Please umeze neza. Shima Imana papa. Urashima Imana. Ewa na bya danje. Aha nzovu bimeze bite? Ndashima Imana n'akazuba kavuye n'akavumbi kagabanutse hanyuma rero abadukurikiye bari kubona mwicaye imbere ya byeri hari n'ubugari bita agatsima bari kwibaza niki giye kuba kano kanya ngiye iyo mbibona ni amarushanwa yo kunywa no kurya hanyuma urabona uri bushyiga fisi fisi si fisi ashobora kuba afite urudari rw'ubusa kurya wapi ariko nanone nanjye narukwirwa nawe warukwirwa ari igenje muri make muteruye kamushyira muri iyi yahita kwirwa ariko fisi hari umuntu abantu bajya bavuga ngo akazu gato niko karya ubwatsi ariko ako kantu umuntu wakavuze buriya yari ibeshye ni ukuri kw'imana no urugero nabaha sibyo mane buriya ntibazakubeshya nta muntu ubyuba atariye umuntu ava mu biryo cyane nawe niko ubitekereza ngo umuntu ava mu biryo nta bantu bananutse kandi kurya bikaba bya ubu ufise hari n'igihe aba atariye ngo abishore hanyuma rero nta kibazo tugiye kubireba hanyuma rero tudatinze ndagira ngo mutangize umukino ngo uretse ararura ibingana n'iby'undi ku buryo urushundi bwo nyine naraza guhabwa igihembo siko bitekereza se harya babifundura batera kamufashe aha ye kaga sosi ishaka kinyarwanda ka kinyarwanda naho ukajya kongera intunzi oya ibyo ushatse ko ubu nabimenye nuko ubikunda mu nyamakuru oya reka ako byanga rakabe nawe ni ubyanga rakabe urasa mama twine ubyanga mwa awe muvuga ari kwa kabuga mu nzira oh akaje katuma ndajyanwe n'iki nzovu shati ibone ngo batubikije nimba ari kibumbe eh bayiturikije yidwame bayiturikije hano sodoma bo sinagira ikintu mbivugaho cyane ariko Imana imufashe nyina sohoke. Imana imworoheze. Umugabo arahije. Okay. Zakubwiye. Do. Ya atanye umurimo. Mbo tugiye. Ariko zuba ni izuba. Kandi urabona izuba yo. Banza uyambira buri kintu cyose. Kiza kugutangira. Intambara irwanwa. Nzuba yavuze.
Nzovu atangiye akazi kiwe aravuze ati rekanze nemeze fils nkehe yuko akazi gatoka ariko ari ubwatsi bismillahirrahmanirrahim cyane nka data uratse ku kifi nako kwanza abantu zina ry'Imana nyine mu nyiri mbabazi okay ugari ko bunigana nyamara nzovu araza kugutsinda Aje ndi kuba ndi kubara amarobe cyo bita amarobe Kubara duha mama ubugari bwirizuba Ubura basindiriza se Tare umuntu mara ubusane bwose bwanganaga umuntu ubumara mbere ndetse kwanza aho bikatire ndahareye cyo bita amarobe Nzovu aye yafashe mu ntoki Fi, ugiye kuba kuhaze. Nduhaga. Eh, wowe. Yemba gakesha. Uracyari mu ntangiriro. Nzova ari kwibeta gatarenzaho na Primus. Aho ngo umuntu ngo Primus ngo nganya nabya. Niko bimeze nzova. No so ubundi Primus ko ari ibiryo. Eh. Urumaje ni nka gakoma ka babyeyi. Cyane rwose amugani rero umuntu ava mu biryo ukuntu ngana iyo ndufite kuko wa mugani nazuka na nzovu yajyamo ariko byihorera ibintu nzovu arimo gukora ntabwo kubireba ariko icyo bita kwataka ari muri atake cyaje punsi arakimaze reba cyaje punsi yafashe mu ntoki arakimaze impamvu nimwe Nzovu. Arya nk'abakafiri nyina arisha amaboko yombi. Eh, arisha amaboko yombi. Nise aba kigaragaza umuntu uri mu irushanwa. Ariko ataka, ari muri ataki. Ariko Nzovu ngo ni umuntu ngo no kwantuza. Ariko bikira Mariya wahita mukira. No kwa musinga kandi ubugari bwatutse wa Kinyanza. Iwanyu Kinyanza ntiho bwatutse. Yaya. Nuko se mwe mubizi. Eh. Ari butara va abantu baresha basta. Ba mugane. Yagenze gute nzovu? Ava kora umushi. Nyamara nzovu barakwemeza. Do. Ndebire. Ndeba ryarwe afashe rya kabiri ararimaze. Nta. Abantu batoya bararya, abantu batoya barya nyamuneka. Ako ngo bashinga mukunda kugira. Eh dukunda kugira. Se nawe yibibasha. Sindo muntu se. Eh. Eba barabanye wafashe igisenda kinji cyane. Warunzemo koko. Eh kigomba kuntera kugira nyine nkugira nyine. Ngo akita ngo gashitura mubiri. Amahindu. Ngo ndebe. Fashe rindi robo. Ari bonye bya gatatu. Uramwica. Kwarukuntu arukuntu abantu bavuga bati gwa tujya gake gake kandi abantu barya gake gake ya hari giye do bonye mpaye mama burakunize renza Primus renza ho kano kabye rwose ukanwe ejya mpaye kandi shaza uguhaye nyo kwa mugane freeze nawe renza ho amazi score Ako se fisi. Aita skori mwe kumubumbe. Skori mwe kumubumbe. Tujya utangira irushanwa wavuze ngo bismillah. Ni bismillah ari wavuze. Bismillahirrahmanirrahim. Sobanura ngo. Eh. Izina ry'Imana ni mu nyiri mbabazi. None se uri umusilamu? Ukaba uri kunywa bye? Bye rihura no kuba ndi icyo ndicyo. Eh.
Imana yavuze ngo ntimuzagira ikintu mwifuza muri yise. Eh, aho yango kifuze uzagifate. Gihe nyina. Gihe nyina kwifuza bonde nicyo cyaha. Eh. Naho kurya no kunywa ntago ari cyaha. Nta cyaki birimo. Ngo wenda. Eh. Akabenzi ntago wakarya umusilamu kubera ko ntago kabya benzi ntuzayibwa. Ingurube ntiyatuye. Ntago yatuye. Nese bibiliya naho birimo ko ibintu bitandu ikandira ari mu icopo. Ari mu. Eh horeresha. None se ko ndi. Eh kuvuga ngo urabona impamvu bavuga ngo ingurube ngo zagiye mama Diamond zirabazitaye mu nyanja. Kandi wasanguye. Kandi finali turuka mu nyanja. Kandi fiyari. Nese reka tujya tuvugisha ukuri. Twe ntabwo ari cyo tunanagenzura cyane cyane. Sibyo? Eh. Muri bibiliya ntiyanditsemo ko ingurube itatuye. Biranditse. None se nyine nimba byanditsemo kuki muyirya mubizi. None se kuki? Ntukarye ingurube kuko itatuye. None se ko bavuze ngo ingurube zazirimo amadayimoni bazijugunye mu nyanja kandi iyo nyanja ikaba irimo amafi. Nimba bavuze ngo ingurube zitatuye ntabwo nyine zifite inzara. Zifite inzara? Sinzi ukuntu babivuga neza. Nko kuba warya imbwa noneho. Urukwavu ntiwabirya. Urukwavu ntago narurya. Eh. Ko ntago ni rwatuye. Inkoko. Inkoko sava. Zifite amajanja se. Imbata se. Uje kuza. Ukugenda ubanze ufate bibiliya uri bumenye ibyo ndi kuvuga. Cyangwa ushaka umuntu. Abantu bakuru nkanjye. Ntawe no gusobanurira. Ntawe ufite imyaka ingahe? Akwa mugani wa mugani harantu benshi bibaza cyane. Ngeze ko nzavunduta. Naho ubundi gyewe imyaka mfite irahagisha. Ugeranyije ufite nk'imyaka ingahe? 40. 40. Ariya nzu ufite ingahe? 50 ye. 50 yarabona batazi igifaransa nyamuneka tubwiye 50. 50. 50. Ahita muzo 30 numwe. Ufite imyaka 40. We yamaye hada. Ntabwo ari 40 yuzuye. Ufite 38. 38. Ukurije ko nambara bangahe? 4. 4. Abahungu babiri. Eh. N'abakobwa babiri. Fisa rashaje. Ni bose murangana se mungana gutya? Bo ni batoya. Ari kumwe afite imyaka 35. Undi afite 30 niba ari n'itatu. Ubwo bari n'itatu niba atari n'ibiri. Ni afite. Ayayaya. Dufite 28. Bose murangana? Bose nyine mufite igihagararo? Bose ni bato. Bose ni bato cyane? Nta n'umwe ubyibushye muri yo. Ayi nkata. Nese wakurikije nde mu byibuho? Wakurikije nde mu byibuho? Papa wanjye ni munini. Ariko we ni muremure cyane kundusa. Ko papa wanjye agura 5 kugira ngo yuzuze metero 2. Wabonye ko agutsinze? Ntabwo atsinze. Nzabu ntakina. Kumara imboga siko gutsinda. Ntabwo kumara ubugari niko gutsinda. Sengiye gupfa. Gerageza. Mvuye mu kibuga. Sutsinzwe rakugeza. Sengiye gupfa. Sutsinzwe rakugeza. Gerageza. Ntigeragereza. Imbere ye gutsinga yenza kugana ya fisi. Ejo tesha. Yenza aga primus rero. Ubundi ibintu bigende neza. Ya. Amarushanwa yiganje. Yari danje. Uyumvisha ute? Nibwo bwa mbere ndiye ubugari bunini. Ndi njye ubugari nakoragamo rimwe, kabiri, gatatu nkahita ndikira. Ubona nkatwe dufite imyaka iri muri 50 kurya ubugari byaratunaniye. Fisi nagerageza ubwo nabumara arabatsinze. Araho gutsinze. Fisi kadukomeze turebe. Wasoje mbere abatsinzwe wasigaye mu biryo abatsinzwe ngiye imboga zange zirashize ntabwo najya kurumanga ubugari twabigenye yuko byibuza iyo sosi igomba kugendana n'ubugari Nzovu ahise avuga ati reka reka sinabivamo nakomeza akana arimo kurya ari kurya gato gato yikubi arenzaho n'akabyeri ukuntu kugira ngo byere neza tukomeza turebe ko biza kugenda ko nimba ubugari se ubugari fisi araza kubumara ntago sinzi uko biza kugenda katuze kureba uko ibiryo bigeze mu kameme ni ukuri bigeze mu kameme hano ugeranyije rero nk'inusu akanusu ndakari akanusu
Akano sina ko kabu. Akamyera kaje. Kiri kigaraga agasenda kagukozemo. Gasenda kaguhaye nyoko. Eh hasigaye fisi ni usigaye mu kibuga. Ntegere tukureba ibyo nimba ubuga ariko ko nimba ribumba sarabumara. Abga mara. Naza kugenda gute. Yakubise bagasenda kenshi cyane ngo karegura. Ana ari ikintu cyitwa imbwa y'izuba. Urumwana mukurya mwana. Ni umwana mukurya. Ni umwana hose kurana mu rutu mfite imyaka 51 umwe. Afite 33 ingashi. Kusha. Irote. Abantu bakuru. Ayayayaya. Ntago byoroshye. Bamwita mukuru wanje nzovu. Mukuru wawe nzovu. Shaka ewa. Ibu gambye nzana kaza kanini. Ariko ngo abantu banywa byeri bakanirwa kurya. Ego. Iyi ndimo kunywa uriya fisi ya mpenzi. Iyo nza kuba ari mu marushanwa. Simba nanywa ibi bita mu bimba FC. Nundi nabyo. Yitwa mu bimba FC. Mu bimba FC. Nabyo biba bifite ingano. Biba bimeze nk'ibiryo. Iyo urimo kunywa primus ukarya, ibiryo birakunanya. Nawe ndetse nari umugabo. Wagerageje. Ibyo bireye ibyo wariye birahagije. Kumura anamenye ubwenge n'ikaraga sose nabanje guhuta. Wa niyo ndoye. Ubu zantu ziyongereye niyo mpamvu. Aha, fizi nawe uri hafi gutsindwa nabibonye. Hafi gutsindwa arabura gatoya. Tsindwa cyangwa tsinda? Gutsindwa. None se ubugari wabumaze. Aho se ninjye wahakataga. Nzova yafashe yafataga ikintu kingana nk'isahane mu. Mwana mujye mureka kubeshya. Ubusa nikinishaga. Nako we yikinishaga. Kubera iki? Twakinanaga. Mwakinaga ariko nanone twaje gusanga. Twaje gusanga wabaye inyana gaturebe isigaye. Ayayayaya. Haracyabura ntacyo ntabwo twavuga kuratsindwa. Cyangwa wasanga ari ukubera intuzo. Wasanga ari ukubera kagasenda kabaye kenshi. Ziri kwiyongera wumva ngo bategure tuwarete urayuzuza uyu munsi. Bategure tuwarete urayuzuza. Shase ko abantu bato ari mwe mu nyimibyindi minini. Turi ku meza. Ariko iwanyu nta burere buhaba. Cya kimodoka kinini gipakurura. Kuko aho uri buge uraza kwiduhuza. Nizere ko kwa ino sati bafite amazi tuwete wazi mu amazi kuko kwa ino sati dufite byose byari biryoshye nokuye ibiryo umuntu ubugari nabye biraziranwa yo kwa amazi ino sati dufite byose byose birahari byose birahari arega ino cano niyo ya mbere mu Rwanda ubundi abantu tsinga bajya rwose babari kuyobora ariko rwose muze mukore subscribe Naba abantu bafite inzara aho kugira ngo mu burari uzaze ukomange kuri yicara rwose uzubye ibiryo birahari kuri yicara rwose uzaje bazabaguye nyamureka cyane ndabaza ziri kwisubira mu kugira ubwoba hari umunyezamu azagukingurira uzurye neza akaga karahari n'ibitoki birahari mu minsi mike bizabyeze bagupfunyikire n'icyo ujya gutekera abana yego yego byose tubafite hano so fis iyi match uyibonye Imache rero yari injyana muntu. Yari injyana muntu. Yari go. Yari injyana muntu ariko uyu mugabo kintu namubwira ni kimwe. Uta rwose ajya reka kurisha amaboko abiri. Umuhanga kurya yica amaboko abiri. Oya. Yari nk'umuco rwo wafatisha amaboko abiri. Ya mama Imana yaduha amaboko abiri. Sibyo? Akaboko kamwe kiburyo. Nako kwitaba. Nako noya nako kurisha. Akibumoso nta kindi kintu kajya gakora usibye inyuma nyine kwaje urukumva ndakubaza ikibazo noneho fi wana ukuntu umuntu agira ibyago akaboko k'iburyo kagacika uwo gacitse kubusiganya k'ibumoso wabyo uti ntiwarisha ya moso musubiza musubiza ngo warye ute ntiwakarisha Icyo gihe buretse gato icyo gihe nyine ni ukubura ukugira ubundi reka nguhe urugero bworoshye
muri islam akamane kine inzoga hasi muri islam urukumva nta nubwo arege yari inzoga imana ifantanamani ya murukumva muri islam ubanze nyumva nabibonye muri islam uvango barakubwira ngo kurya ingurube ni icyaha ariko igihe wenda gupfa urukumva wabuze icyurya wabuze icyurya aho kugira ngo upfe ngo nukubera inzara wayihanyina ariko urindira kubanza gupfa ntabwo nyine nuvuga ngo hari ibindi biryo nkuko nguko tuba dufite ubugari ubunyobwa izindi nyama tuboga mu twinuza tw'ibyatsi mu murima ntabwo wajya kurya iriya ngurube warya ibyo ngibyo none igihe ntabwo ufite aho kugira ngo upfe ngo ni uko ngo hari ingurube ngo wanze kuyirya wayirya ukayihanyina ukayihanyina kuko icya mbere ni ukubaho cyane n'ubuzima imana yanga umuntu wese wiyahura uko umuntu wese wiyahura ajya mu kuzimu kandi wiyimye apfa nk'uyahuye n'ubundi sinzi nuko yagarutse ku bisilamu cyane ubushize yavuze ngo ajye kwigira muri adeperi uzaperereze ibyo bintu warabivuze ninde wabonye mbivuga mu kiganiro hehe sinibuka hariho ikibazo cya nzovu ni kimwe mutazi kandi nzovu niwe mugabo wa mbere kigali w'isutwa kuko mba mvuze ibyo wavuze oya aravuga kandi akavuga ibintu bitari byo bitabaye ngaho zana videwo wowe wararyamye ngo ikigiye nimba ibizimu biragufata birakuniga urambaza muhamedi agiye kubeshyera uvuze yesu ngo yesu we yesu muhamedi se twe turamwambaza ko muhamedi ari intumwa y'imana yabigenda byose bigenda yesu bimenyanuka afashe inkuru nigeze kuvuga ayitiranya n'ibyo ngibyo byiwe yavuze arimo aravuga ntabwo ibyo bintu wumvishe ari byo navuze ni ukuganira mwana byari kuganira reka tubashimire rero kuba mwabashije kuba mwakinnye imace namwe reka tubashimire kuba mwahabaye na kameramani w'uruzingo akahaba ari umutwe munini cyane ungana na bisi yego nawe ufite nawe ufite niba byaritinga kandi yego hanyuma mbabwira ngo nibwira abanyarwanda badukurikiranye nyamuneka munyarukire kuri channel yanjye yitwa Shenge TV mukore subscribe mukore kukazongera kugira muzajye mubona notification hanyuma muze nyine nanjye iwanjye hanyuma mukore subscribe no kwa Manzi na Innocent yego subscribe baryameho n'ubutaha muzabone n'abandi bazaza kuri Manzi na Innocent cyangwa se natwe nidutegure izindi show hose ibintu bigende neza kandi nanone kwa Manzi Anosi yatarye Manzi na Innocent TV ntibakabura ibyo barya ntibakabura ibyo banywa urugo abazarugendamo bagiye bahura banywa banarya Nzovu akaba dusabiye umugisha kuri Manzi na Innocent namwe nizere ko mwamaje kubyumva mukore subscribe nyamuneka mukore na share kuko ibintu biri kure cyane kandi banamfurowinga kuri Instagram ni Fizz TV yego Imana iduhane umugisha hanyuma basure Magaze Podcast Imana iduhane umugisha tuwusangire hamwe natwe twese Imana ibarinde ni Manzi na Innocent.